Turashimira Imana ikiduhagaritse, turashimira Imana ikiturinze. Nyamara hakaba hari benshi batambuka tubireba, hakaba hari benshi duherekeza ku marimbi tukabashyingura, nyamara wowe nanjye tukaba tukireba, tukigenda bikemera, atari uko dukiranuka kurusha abandi. Bene data, nkunda kubabwira ngo kuba uriho nanjye ndiho ni umugambi w'Imana kuri twebwe itugambiriyeho, kandi dukwiriye gukora tugahagarara mu cyo Imana yaduhamagariye gukora, tukagikora dufite umutima ukeye kandi ukiranuka, kugira ngo izina ry'Imana rirusheho guhabwa icyubahiro biciye muri twebwe. Ndagira ngo nkubwire ngo iyi Mana dukorera, iyi Mana tuvuga, iyi Mana yaremye ijuru n'isi, iyi Mana ikubeshejeho, iyi Mana imbeshejeho, ntidukwiriye kuyiceceka ngo tureke kutayibwira abatarayimenya. Hari abakeneye kumva aho babwirwa Imana nawe, hari abakeneye guhugurwa nawe, ariko ukababwira nta kizinga kikuriho. Hari ukubwiriza abantu ariko muri wowe ufite ibisitaza, ufite ibituma abantu batakumva. Bene data, nshuti z'umusaraba, mujye mumenya yuko turi inzandiko zisomwa n'abantu benshi, zisomwa n'abantu batwitegereza, kuko aho duca hose turi indorerwamo abantu bireberamo, turi amagi. Tugomba kugenda tumeze nk'amagi, nk'uko umuntu agenda atwaye amagi yirinda yuko yatsikira akameneka. Ubu turi abakozi bahamagawe n'Imana, dukwiriye kwirinda kugira ngo tutagira abo tubera igisitaza, tukagira abo tugusha tugakura mu mwanya w'agakiza. Niba warahamagawe n'Imana, ukwiriye kumenya yuko ukwiriye kugenda wigengesera kandi ukagenda wiyeza, witunganya, wirinda icyaha n'igisa nacyo, kugira ngo uwifuza cyangwa se ugambirira kumera nkawe ejo atagushwa n'uko akubonye hanze aha ngaha, n'uko abonye wari umukizwa, ejo ukagwirirana akakubona ari wa muntu wari warihannye kunywa inzoga, ari wa muntu wari warihannye ubusambanyi, ari wa muntu wari warihannye ubujura, ari wa muntu wari warihannye kunywa urumogi n'ibindi biyobyabwenge, akagusanga ahantu ari wowe wihereranye nabyo cyangwa se ari wowe wabyijanditsemo. Dukwiriye kubitabaza, dukwiriye kubitabaza rimurikira abantu bose, ariko nta cyaha na kimwe kiturega.